Ubwo ubugari bwarahiye, nshaka isosi ndayibura, ariko nibuka ko mfite amazi, mfata amazi ndayateka arabira, ndagenda mbyutsa umutware, ntibyuka urye, kubera ko ubugari nari nabushize ku iparato, amazi nyashyira mu isorori. Umugabo araza akaraba intoki, yihutiye gupfundura isorori kuko yari azi ngo harimo isosi. Apfunduye ati: "N'aya nayo turakaraba?" Ntoya, nti: "Ni isosi." Ati: "Ngo iki?" Nti: "Ni isupu." Nibuka ukuntu Imana yambwiye ngo urugo rwanjye ruzifuzwa n'uwo ari we wese. Ndavuga, numva rero Imana ishobora kutanyumva, reka mbwire Yesu, niwe waducunguye. Nti: "Yesu, ubu bugari busigaye, wowe na siko n'Umwuka Wera, ndabubazanira ku musozi, ndabirambiwe, namwe mu buge mwumva uko inzara ijyana hoshi." Amina. Kare kare mfata umwuko n'agasafuriya n'amazi, ndagenda nyuriye ishyamba, mva ahantu hitwa ku Kabatwa n'amaguru, ndagenda ngera i Musanze ku musozi wa Ndabirambiwe. Nakoresha amasaha 5:30. Narihereye, navuga nti: "Yesu, nta mikino, wowe na siko n'Umwuka Wera, ubu bugari ngiye kububatekera, namwe muze muburyeho shi." Amina. Nabutekanye umujinya, umuriro uraka, ndawuteka, ubugari burasha, nta sosi natetse. Ndangije ntireka hariya, ntegereza Imana. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Ibihe byiza mwese rero mukunda munakurikira ibiganiro byacu, turabasuhuje, tubifurije amahoro atangwa n'Imana mu byo muri murakora byose, kandi tubabwire mukomeze kugubwa neza. Turishimye cyane ku bwawe udukurikiye. Ushobora kuba udukurikiye uri kumwe n'umuryango wawe, udukurikiye uri wenyine urimo uragenda, cyangwa se unaryamye. Icyo urimo urakora cyose, reka tubwire ngo Imana iguhe umugisha ko wahisemo gukurikira iki kiganiro, kandi nizeye ko uraza kukigiramo byinshi cyane mu buryo butandukanye. Wakanzeho ntugende rero utumvishe cyangwa se ngo usobanukirwe icyo Imana ifiteho umugambi ku buzima bwawe. Bishobora kuba byaranyuze mu buzima bw'uyu mubyeyi, ariko bikaba bisa n'ibyawe, cyangwa se ukigiraho ku buzima bwawe. Rero ni uru rugendo tuba twafashe kugira ngo tubashe kwegera abantu nk'aba ngaba Imana iba yarahaye ububasha ndetse n'ubushobozi bwo kuyikorera, ndetse mu buryo butandukanye nayo ikagenda ibakoresha ibikomeye cyane. Yitwa Nyirapasika, ushobora kumukurikira kuri YouTube channel yitwa Nyirapasika Vestine. Ni umuvugabutumwa Imana ihagurukije cyane muri ibi bihe, ndetse n'ibyabanje n'ibizakurikiraho. Ni umubyeyi atuye mu karere ka Musanze, ni mu Ruhengeri rw'ibihunge cyane, niho hantu wabasha kumusanga, akaba akorera umurimo w'Imana muri kora. Ibyo ni bike cyane nzi ku buzima bwe, ariko tuzi ko ari umubyeyi ufite ubuhamya bukomeye cyane bw'ibyo Imana yagiye imukoresha bituruka ku cyo yihariye wenyine. Mu bo tumaze kumva, niwe wenyine wafashe igihe cye atekera Imana. Ushobora kwibaza umuntu atekera Imana gute? Turaza kugenda tubyumva muri buno buhamya tujya kuganiraho. Ni ikiganiro kiza kuba cyihariye cyane, kirimo n'ijambo ry'Imana. Akaba umuvandimwe mushiki wa Semajeri, ni abana bose bavukana, ariko Imana igenda ikoresha ibikomeye cyane. Turaza kugenda tuganira. Reka tumuhe umwanya abanze basuhuze, by'umwihariko abantu batamuzi abibwire, kugira ngo tuze kubana muri kino kiganiro ibintu bimeze neza cyane. Yesu ashimwe cyane. Ahimbazwe. Umeze neza? Ndi gushima Imana. Ngo niwe wenyine wambara amabaze mu mibyizi. Ni ukubera Imana. Ni ukubera Imana, ni amasezerano y'ibyabaye. Hari abantu badukurikiye nyine ngo mbere y'uko dutangira mubanze masuhuze mubibwire, kugira ngo baze kumenya neza uko tugiye kuganira tunaziranye. Murakoze. Nitwa Vestine Nyirapasika, ndi umubyeyi ufite umugabo n'abana bane, mfite abahungu batatu n'umukobwa umwe. Ntuye mu karere ka Musanze, umurenge wa Muhoza, akagari ka Mpenge. Ni ukuri muri amahoro? Turi gushima Imana. Mutware araho? Araho. Baraka? Baraka araho. Araho, n'abandi bose tubasuhuza aho bari, Imana ibahe umugisha cyane. Reka mbere ya byose mubanze mfate uyu mwanya kugira ngo dushyire imbere y'Imana, dutangire ikiganiro turi mu ruhande rwayo. Reka dusenge Imana. Turagushimiye Uwiteka Imana, ise w'Umwami wacu Yesu Kirisito, tugushimiye ubuntu bwawe butangaje bwakomeje kubana natwe, tugushimiye buryo ki uturinda Satani atabishaka, aba yateguye ibitero ku mpande zose. Ariko ukagenda uturinda. Imana yacu ntihabwe icubahiro. Tugushimiye rero uyu mwanya mwiza uduhaye kugira ngo utambutse ibi biganiro. Nsengeye imitima yose izumva iki kiganiro kugira ngo haboneke impinduka. Kandi Imana, ijambo riravugirwa aha ryose rishinga imizi mu mitima, kandi rizatubera impamba n'urwego bizatugeza mu ijuru. Urakoze Mana, bana natwe muri uyu mwanya, tuguhaye ikaze, ubane natwe muri byose, tegeka byose birakumvira. Rero kandi dushimye Imana kubw'uyu munsi w'umugisha kuri twebwe, ndetse nawe ukubere w'umugisha cyangwa kubera ibitangaza bituruka ku Mana. Ni byinshi cyane abantu bifuza kumva bitewe n'abo babona. Uyu mubyeyi abantu benshi cyane baramukunda, ngira ngo baranamukurikira mu busanzwe, ariko cyane cyane uyu mwanya ni umwanya mwiza cyane wo kugira ngo tubashe kuganira nawe ibirambuye muri buno buryo. Nyina Pasika Vestine ni umubyeyi uteye amatsiko, cyangwa se umwite Mama Baraka nk'uko abantu benshi cyane bamuzi, cyane ko kuva mu buto bwe ubwo yahamagarwaga ari muto mu myaka 12. Imyaka 9. Imyaka 9 y'amavuko. Ushobora kwibaza gute Imana ishobora guhamagara umwana muto nk'uwo, yenda utarabasha no gusobanukirwa byinshi cyane abona, utarabasha no kumenya byinshi cyane ku isi. Turaza kubyumva cyane. Nyina Pasika Vestine, wavukiye hehe ubundi nyirizina? Wavutse ryari? Ejo bundi naravuze ngo uru ruhinja rw'imyaka 38, abantu baratangara cyane. Ariko umuntu ashobora kwibaza wavukiye hehe ubundi, wamenye ubwenge wisanga mu muryango umeze gute? Wavuze ko wavukiye mu muryango utari ukijijwe. Nagira ngo duhe ishusho y'ibyo bihe byawe mu buto bwawe mbere y'uko Imana iguhamagara. Ndi umwana uvuka mu bana benshi, benshi, ariko bose barapfuye, ubu hasigaye batatu. Mama yabyaraga abana bapfa, ubu turiho turi abana batatu. Wowe Semajeri ndetse na mukuru wacu. Mukuru mwese ubaruta? Yego. Ubu niwe mutoya mu bana bari mu rugo? Oya, niwe mukuru, njye ni njye mutoya mu rugo. Yego. Mwavukiye ubundi ubusanzwe ni mu Ruhengeri n'ubundi Musanze? Twavukiye mu murenge wa Bigogwe, akarere ka Nyabihu. Ubu ni muri Kora? Oya, ubu ni mu murenge wa Bigogwe. Hari umurenge wa Kora n'umurenge wa Bigogwe, ariko bihana imbibi. Yego. Ni ukuri. Icyo gihe mu muryango hari ukuntu umwana abyiruka ati nabyirutse nsanga tutari mu muryango ukijijwe bitewe n'impamvu runaka. Icyo gihe ubundi duha ishusho y'ubuzima bwari buhari icyo gihe, utubwire uko byari bimeze mbere y'ihamagarwa ryawe. Njye navutse nsanga papa ari umupfumu, aterekera, hanyuma mama ni umugore wa kabiri. Twe tuvuka ku mugore wa kabiri, nubwo papa yagiraga abagore benshi, ariko mama yari uwa kabiri. Hanyuma rero mvuka nsanga papa ari umupagani akorera shitani ku mugaragaro, ariko mvukira muri uwo muryango abarimo nisanga. Ngira amahirwe rero Imana impamagara nkiri mutoya, kuko nakomeje kubivuga, impamagara mfite imyaka 9, binyuze mu nzira zikomeye, ariko ndashimira Imana ko idaha agaciro aho tuvuka, ahubwo iha agaciro ikizadukoresha. Ikizabakoresha. Ubwo buzima babagamo, akenshi abana bavuka, niba uvutse ugasanga papa wawe ni umushoferi, nawe wumva ko inzozi zishobora kuzaba umushoferi, cyangwa se ari umuhinzi, ari umupasiteri, cyangwa se kuko ari umupfumu, hari igihe bikototera wowe. Icyo kijyanye n'imirimo ya Satani yakoraga yo mu mwijima, ntabwo byigize ubitekerezaho cyangwa se utekereza impamvu yabyo, ko n'ibintu yakoraga yenda namwe mubona abantu baza bamureba, mubona ubwo buryo, ntabwo wowe bwigeze bukugiraho ingaruka? Njye kuko nari nkiri umwana, ntabwo nari nagasobanukirwa ibyo ari byo. Gusa nakuze nkunda Imana, kuko nubwo papa yakoraga ibyo, njye ntabwo nari nzi ko ibyo bintu bibaho. Nabifataga kuko nari ndi umwana, nta mbaraga nabihaga. Nakundaga kujya mu rusengero, ariko papa akanga ko tujya mu rusengero, akatubuza, kandi we ubwe yiyitiriraga ko ari umudivandisite, ariko yabona twagiye gusengera ahandi hantu turi abana, twagiye gushungera kwa kundi abana bashungera, akabyanga. Ko ndibuka umunsi umwe. Kubera ko ntari nagasobanukirwa ibyo ari byo. Twebwe ubundi wacu twajyaga inyama rimwe mu mwaka, twaziryaga ku itariki ya mbere, niko itegeko ryarivuga. Kuri bonane ubwo? Ku bunani. Ni ukuvuga ngo twajyaga inyama buri tariki ya mbere, ariko mu buzima busanzwe nge ngakunda inyama. Umunsi umwe rero papa aratubwira ngo inyama z'uwo munsi ntabwo turazirya, kandi ubwo nkunda inyama kubi. Aravuga ati: "Ntabwo turazirya, izi nyama ni iz'abakurambere." Njye nari nzi ko abakurambere ari abantu. Ndamusaba, namubwira: "Papa, izo nyama uraha abakurambere, wampaho?" Arambwira ngo: "Oya, ni iz'abakurambere, ahubwo ni weho ndaziha, uzijyanire abakurambere." Ndibuka yazokeje mu ziko, zirahumura cyane, numva ngo izipfa. Ndamusaba, aranyima. Hanyuma arambwira ngo: "Ni weho urazijyana." Mu mutima ndatekereza, ndavuga nti: "Ningera aho abakurambere bari, njye ndabasaba. Papa aranyimye, ariko ndisabira abakurambere." Urumva nari ndi umwana, sinari nagasobanukirwa ngo ni ibiki, nari nzi ngo abakurambere ni abantu. Papa yampaye inyama, arambwira ati: "Ntuzirye, ni iz'abakurambere." Ndazijyana, nzigejeje mu kazu k'ibyatsi, kuko papa yagiraga utuzu twinshi tw'ibyatsi yaterekereragamo. Ngeze muri ka kazu, nshaka abakurambere n'abakurambere ndababura. Ntabwo nubwo abakurambere bazereye, ubwo nabo babungeye. Sinzi niba iki Kinyarwanda uracumva. Ndacyumva cyane. Ariko mvuze Ikinyaruhengeri. Ubwo abakurambere bazereye, ngiye guporofita nirireho. Mba ntangiye kuryaho akanyama kamwe. Noneho mama, nubwo papa yari umupagani, ariko mama we yatinyaga Imana, ariko Imana yari izi ariko mama azanayikorera. Ndashimira Imana imenya ko umuntu azayikorera. Mama agira ubwoba, atinya ko izo nyama ndazijya, kuko yari azi uburyo nkunda inyama. Aza ari kwiruka, arampamagara, arambwira ati: "Nyirapasika." Ndamwita bakarame. Arambwira ati: "Izo nyama ntuzirye." Ariko nari namaze kuryaho kamwe. Ndamubwira: "Ni kubera iki?" Ati: "Ntuzirye." Ndavuga nti: "Ubwo rero ubwo batari kundeba, kanirireho n'akandi." Mba ndiyeho n'akandi, mba ndiye dutatu. Ati: "Ni koko watinze?" Ndi gutereka neza. Ati: "Sohoka vuba vuba." Ndasohoka, ngira amatsiko, ndamubaza ni: "Mama, kubera iki wari uri kumbuza kurya ku nyama?" Arambwira ati: "Ziriya nyama iyo uziriye ntabwo ubyara, nta n'ubwo ushaka." Numva ngize ubwoba. Noneho mu buzima busanzwe, kuko iwacu nari bucura, nakundaga abana. Wari waravutse no kuri Pasika? Nari naravutse ari kuri Pasika. Hanyuma rero ngira ubwoba, mbwira mama nti: "Iyo umuntu aziriye ntabwo abyara, ntabwo ashaka?" Ati: "Niko biri, iyo uziriye ntabwo ubyara, ntabwo ushaka." Ndangije ndamubwira nti: "Naziriye." Ati: "Mana!" Ati: "Ntabwo uzabyara." Ati: "Ntuzashaka." Ariko ndashimira Imana, ubu ndi mama Baraka. Ni ukuri, Imana yahabwa icyubahiro. Ntabwo wamubwiye ko waziriye wenda ngo bakujye kugukorera indi mihango ya Nta gipagani? mihango bankoreye. Ariko baramenye ko waziriye? Arambwira ngo ntabwo nzabyara, ariko ndashimira Imana ko inyuranye amaboko, ubu ndi nyina w'abahungu n'abakobwa. Nuko ubwo utangira ishuri nk'abandi bana, Imana igufiteho umugambi yuko uzayibera umukozi wayo w'umuhanga. Yego. Ihamagarwa ryawe mbere y'uko riza, hari ubwo wari wagize wiyumvamo ko ugomba kuba umukozi w'Imana, ukaba umuhanuzi, ukaba umuvugabutumwa, ukaba umuntu w'umunyamasengesho usengera abantu bigakunda? Byigeze bikubaho mbere y'uko Imana ikwigaragariza mu nzozi? Nakundaga kujya ahantu hari amateraniro, ngakunda kujya gushungera nk'abandi bana, ariko inzozi zanjye numvaga ko nzaba umuririmbyi. Nakundaga abaririmbyi cyane. Ahantu hose numvaga haraje abaririmbyi najyagayo. Icyo gihe Yego. wari Umudivantisite n'ubundi? Njye kuko nari ndi umwana, ntabwo nari nakamenya ngo idini najyamo ni irihe. Aho wumvaga bishyushye niho wajyaga? Gusa papa yadutozaga kubyina, twirirwaga turabyinira ibyo bigirwamana, ariko njye ntazi ibyo ari byo. N'uyu munsi wa none ubu nzi kubyina. Mwajyaga muri iyo mihango? Noneho bituma nkunda kuririmba. Yego, munaririmba, munabyina. Icyo gihe nawe ukajya no mu rusengero, ugasanga iyo mirimo irakorwa, uravuga ati: "Nayo numva ashaka kuzajya hanze." Nkumva mbese nkumva nkunze inzu y'Imana. Igihe kiragera, ubu urahamagawe mu buryo navuga ngo butunguranye, bunatangaje. Yego. Hari abahanuzi babaho, hari umuntu wari wagize abiguhanura cyangwa se abikubwiraho ibyo hamagarwa ryawe? Oya, ntawe wari warageze abimbwira, kuko ngewe nahamagawe ndi muto, ntabwo nari naragasobanukirwa. Nk'uko nabikubwiye, nari mfite imyaka 9, nta muntu wari wakampanura, ntabwo nari nzi ko Imana ivuga. Gusa numvaga ko Imana iriho, ariko ntabwo nari nzi ko hari abahanuzi. Amasaha y'ijoro byari bimeze gute umuhamagaro wawe utangira? Nari nsinziye bisanzwe, kuko nararaga njyenyine iwacu, ni bucura. Hanyuma ngiye kubona mbona icyumba ndyamyemo gise kiba umuco. Ubwo nahise nkanguka. Hari muri nyakatsi n'ubundi? Twari dufite inzu y'amategura. Hanyuma ngiye kubona mbona mu cyumba cyose hari umuco, mbona marayika amagaze hejuru. Ntabwo nasobanukiwe ko ari marayika, nabonaga ari umuntu wambaye imyenda y'imyeru. Naje kurebana nawe mu maso simurebe neza, gusa ubwize yari afite bwamenaguraga amaso yanjye. Hanyuma atangira kumbwira, arambwira ngo: "Ndi marayika ugutumweho, ntumwe n'Imana kuza kugutoranya ngo ube umukozi w'Imana." Hanyuma nta kindi tuvuganye, nagiye kubona mbona afashe inkota ahita akubita ku mutima wanjye, umutima uhita urangara. Ku myaka 9? Ku myaka 9. Ubwoba ntibwagutaha icyo gihe? Urumva nyine nari meze nk'umuntu uri ahandi. Hanyuma yakoze ikintu gikomeye, mbona akoze mu mutima wanjye, ari gukuramo ibintu by'ibisimba, by'ibinyamaswa, ibinyamaswa bitandukanye, nkabona hari kuvamo n'inzoka n'ibikeri byinshi. Ndamubwira ngo: "Ibi bisobanura iki?" Arambwira ngo: "Ni karande z'iwanyu ndi kugutandukanya nazo." Hanyuma rero amaze kubikuramo byose, yafashe igitambaro cy'umweru ahanagura mu mutima. Amaze kuhahanagura, mbona azanye agati keza gafite udushami tubiri, arangije atera mu mutima, ariko ako gashami, ako gati nabonaga kariho imbuto. Hanyuma muri wa muco nagiye kubona mbona inuma nziza y'umweru iraje, ihita inyura mu kanwa, ndayimira. Ndeba ko ndayibona isohokana hahandi marayika yasatuye, ndabibura. Ngiye kubona mbona azanye ikindi kintu kimeze nk'umuzingo, antamitse mu kanwa. Uzi uko imvaho za kera zameraga, imvaho nabonye kizinze nk'imvaho, mbona gicocometse mu kanwa, antegeka kukimira. Nacyo nibwira ngo kirasohoka, mbona ntabwo gisohotse. Arangije ahita afunga, arangije arambwira ngo: "Uhereye uyu munsi ubaye umukozi w'Imana, uzayikorera kurinda ushaje." Ku myaka 9? Ku myaka 9. Hanyuma rero nameze nk'uwongeye gusinzira, nkangutse ngira ubwoba bwinshi bw'ibyo warose. Bw'ibyo narose. Ariko muri kwa kugira ubwoba nahise numva ijwi rituje rimpamagara mu mazina, rirambwira ngo: "Nyirapasika." Ndakebaguza ngira ngo ni papa umpamagaye. Rimpamagara ubwa kabiri, rimpamagaye ubwa gatatu, nditaba. Rirambwira ngo: "Ugiye kunkorera, uzankorera kurinda ushaje." Kuva icyo gihe nibwo nagendaga numva ijwi ry'Imana rikampamagara, naba ndi gukina n'abandi bana, numva ijwi ry'Imana yambwiye ngo: "Va mw'abo bana, genda jya ku ruhande mvugane nawe." Gutyo gutyo naba ngiye kuvoma, mbese ryampamagariraga igihe rishakiye. Ariko papa aza kubimenya, atangira kundwanya. Yabimenye bigenze gute, biturutse kuki? Abazimu be bashobora kuba barabimubwiye, kuko yaratangiye arambwira ati: "Niko ibintu by'abarokore wishizemo?" Ntabwo nti: "Nta by'abarokore." Ati: "Nongera gusubira ahantu bari kuririmba nzakwica," ibintu nk'ibyo. Ariko Imana ikomeza kundinda, ibana nanjye. Intambara nk'izo zitoroshye z'umubyeyi wari uri muri iyo si, ngira ngo nizo zishaka ko tugaruka. Ni ryari byakomeye cyane ugatinya ko yenda ko umubyeyi ashobora kuzakwica nk'uko yari yabivuze, cyangwa se agakora ikindi kintu kibi bituruka kuko wakoreraga Imana, wakorera Satani, kandi wafite imbaraga nyinshi n'ububasha kuko yari umubyeyi wawe ukubyara, ugatinya ukavuga ati: "Imana, ibintu mbivuyemo"? Wigeze utinya gusubira mu murimo w'Imana bitewe n'uko papa yabikubwiraga gutyo? Oya, ntabwo nabitinye, nafatiyeho nkomeza. Ako kanya ahubwo nagiye kubatizwa, nabatijwe mu rugo batabizi, nta nubwo nigeze nigira umubatizo. Byagenze gute rero? Bagiye ko nabona gusa nabatijwe. Byagenze gute kugira ngo ubitegure Yewe, gutyo? nakurikiranye amakuru, menya ko ku rusengero, kuko hirya yacu habaga urusengero. Wa ADEPR? Muri ADEPR, ahantu hitwa Mucambara. Menya ko barabatiza, babatirizaga ahantu hitwa mu Bigogwe. Hanyuma rero menya umunsi bazabatirizaho, ntabwo njye nigeze nigira umubatizo. Hanyuma ndagenda. Nta n'imyenda mfite yo ndambara mvuye mu mazi, ngenda nambaye imyenda mfite, nta yindi mfite ndambara mvuye mu mazi. Ndagenda rero, ngeze kuri paruwasi, abantu barabatizwa rero babahaga amakanzu y'imyeru arajyana mu mazi bambaye. Hanyuma mbona batonze imirongo. Uzi ukuntu nabigenje? Babatije uwa mbere, babatije uwa gatatu, ngewe batari bampa ikanzu, kuko urumva sinari ndi mu mubare. Nahise nshunga umuntu uvuye mu mazi, ndamubwira ni nanjye ndi ku rutonde rw'abarabatizwa, mpereza iyo kanzu. Ahita yimpa, ndayambara. Maze kuyambara, bagiye kubona babona nanjye mbise mpagarara kuri Yorodani kandi nambaye ikanzu y'umweru. Nabwo bati: "Uwo mwana ntabwo tumizi ibintu nk'ibyo." Umushumba wari uhari avuga ngo: "Uwo mwana ni mubatize." Barambatiza nkiri mutoya cyane. Maze kubatizwa rero, navuye mu mazi, ikibazo kiravuka, mbura ibyo ndambara, kuko ya myenda nari mfite, iyo nari nambaye, nayijyanye mu mazi. Nageretseho ya kanzu y'umweru nyijana mu mazi. Mvuye mu mazi mbura ibyo nambara. Ako kanya bahise bategeka ko bajya kungurira imyambaro, banzanira imyambaro ndambara. Nuko nabatijwe. Iyo ntegura umubatizo cyangwa nkavuga ko ndabatizwa, ntabwo papa yari kubyemera, ko musaza wanjye nkurikira Semajeri amaze kubatizwa, papa yamuciye mu rugo, arirukanka, aramwirukankana amuca mu rugo. Urumva rero nanjye iyo mbivuga ntabwo yari kunyemerera, bituma mbatizwa mu buryo butunguranye. Ariko njye ngeze muri Yorodani nuzuye Umwuka Wera, mvuga n'indimi. Ni naho nahise nuzurira Umwuka Wera, mpita mbona n'impano ako kanya ndi mu mazi, yego. Ibintu biba bitangiye gukunda. Icyo gihe na mbere marayika akimara kukubonekera, nibwo watangiye kubona n'izo mpano, nibwo zatangiye kuza. Hari ubutumwa cyangwa se Imana yaba yaraguhaye mbere y'uko ujya mu mazi menshi, ko yari yamaze kugushyiraho impano? Bo kubera ko Imana imaze kumpamagara, yagendaga ivugana nanjye, ikavugana nanjye. N'icyo gihe cy'umubatizo rwose Imana ni nayo yanyeretse ko inshigikiye kugira ngo nshobore gufata icyemezo cyo kujya mu mazi menshi ntarize, byatewe n'ijwi ry'Imana ryampase. Imana irambwira ngo: "Genda ubatizwe, ndabana nawe." "Genda ubatizwe, ndabana." Ndabana nawe. Nuko. Ego. Icyo gihe rero uvuye kubatizwa, amakuru abageze mu rugo. Uhageze byagenze gute, ko wumva basaga naho babimenye kandi batabikunda na gatoya? Byabaye intambara, ariko nkomeza kurwana intambara. Ugeze mu rugo ubwo, urumva ababyeyi barakwakiriye, barabimenye, ubona ko ibintu bihinduye isura. Mama we yabyakiriye gute? Papa yari akiriho. Hanyuma papa yakoresheje uburyo ki yabinkuramo, atangira kuntera ubwoba, ariko Imana ibana nanjye. Agategura kunyirukana, rimwe na rimwe akanyirukana, ariko Imana igenda ibana nanjye. Icyo gihe warigaga mu mashuri ayabanza, byari bimeze bite icyo gihe? Nigaga muri primaire. Wigaga muri primaire? Mu wa gatatu. Kuki watakwirukanye kandi umuvandimwe yari yaramaze kumwirukana mu muryango, binaturuka ko mwese mwari mugiye gutangira kuba abakozi b'Imana, mu gihe we yari ari mu bitandukanye n'umurimo w'Imana? Kuko nari bucura, mama yandwaniraga intambara ikomeye cyane. Rimwe na rimwe akampisha, papa akaza akanshaka akambura, mama ari we wampishe. Ariko burya Imana ni inyabwenge. Imana yari izi ko mama azayikorera. Ubu mama ni umudiyakoneze. Ni ukuri. Imana ihabwa icyubahiro cyane. Imana ishimwe. Papa aracyariho? Yarapfuye. Imana imubabarira ibyaha byose. Reka dukomeze rero. Ubwo icyo gihe uratangiye, ugiye mu mashuri abanza. Umurimo w'Imana ubundi byeruye watangiye kuwukora ryari? Impano zayo zari zikuriho watangiye kuzikoresha ryari, ko icyo gihe wumva byari ibihe bitoroshye cyane kuri wowe, mbere y'uko ugera muri bya bihe watangiye guhanurirwa ko Imana izagukorera ubukwe, izagushyingira, izaguha abana, kandi mama ye yarakubwiye ko kubyara bidashoboka kubera ko wariye ku bizira? Kwa icyo gihe nahise nkorera Imana guhera ku iyo myaka 9. Ndibuka ko nabatijwe. Maze kubatizwa nakomeje gukorera Imana, nkajya ndaja mu byumba by'amasengesho, ngahanura, bakampa ijambo ry'Imana nkabwiriza. Impano yo kubwiriza yakomeye mfite imyaka 12. 12? 12. Kuko natangiye kuja ndabwiriza ndi kuja mu butayu, tukaja ahantu hitwa ku ibere rya Bigogwe tukabwiriza. Ndibuka ko hari igihe rwose twajaga kurira n'urutare turi gusenga. Icyo gihe nari mfite Umwuka Wera cyane, ko urumva nibwo nari ngihamagarwa. Nkagenda mu nzira ndi kubwiriza, nabona ibisimba nkabyica. Mbese umurimo w'Imana ukomeza kwaguka muri njye kugeza ubwo menyeye ubwenge, kugeza ubwo nsabwe, kugeza ubwo nshingiwe. Ariko mu myaka 16, Imana nibwo yambwiye ko impaye umugabo. Binyuze mu wundi muhanuzi? Ni umuhanuzi witwa Esiteri. Ubu atuye Kicukiro. Arampanurira, arambwira ngo Imana iguhaye urugo ruzifuzwa n'uwo ari we wese. Nanjye ndikiriza ntamina, ariko nta chéri ngira, amina. N'ibyo gukundana warabitinyaga, nta Ibyo n'ibyo? gukundana narabitinyaga. Urumva, kuko nakuriye mu Mana. Njye nageze igihe cyo gusobanukirwa ndi umukristo. Yego, kuriya abantu bavuga ngo banyweye inzoga, ngo barasambanye, njye ntabwo ibyo nabyigeze, kuko nakijijwe ndi umwana muto. Ni ibintu by'umugisha cyane ukomeye kuri wowe. Ubwo buhanuzi ubu urabubitse, ukomeza umurimo w'Imana. Muri iyo myaka urumva nawe wakoraga umurimo w'Imana. Ni ryari Imana yagukoresheje ibintu bikomeye cyane, nawe ukibaza: "Mana, ibi bintu bigenze gute?" Kuko bikunda kubaho cyane, nubwo waba usanzwe ufite ayo masezerano ndetse n'izo mpano z'Imana, bibaho kenshi cyane ko muri iyo myaka y'ubuto Imana yagukoresha ibintu nawe ukagiramo ubwoba, wibaza ku bibaye. Bo ni byinshi cyane Imana yagiye inkoresha. Ndibuka hari umumama baroze ari umugeni, bamuroga ibisazi, ava mu rugo rwe. Hanyuma njye na musaza wanjye witwa Semajeri nyine twaragiye turamusengera, twamazeyo iminsi 3. Imana idukoresha ibitangaza, turamusengera arakira. N'uyu munsi ni umukristo ku itorero rya Cambara aho mama ateranira. Turamusengera arakira, twamaranye nawe iminsi 3. Hanyuma abadayimoni b'iwabo turamenagura, ibintu basasiraga abazimu turamenagura. Icyo gihe ho nari maze kugira imyaka 17, yego. Murumva mwari mumaze kuba bakuru mu Nari maze kuba mukuru. Ibyo yagiye inkoresha ndi muto ni byinshi. Ndibuka hari igihe Imana yadutegetse kuzamuka urutare, turaruzamuka turi kuvuga indimi, nta migozi turi tugendeyeho. Ni byinshi Imana yagiye inkoresha. Icyo gihe cyose Imana yagiye ibana nanjye, tugasengera abatwite. Iwacu abantu birirwaga bice baje ngo baje kunshaka ngo mbasengere. Abakobwa babuze abagabo nkabasengera bagakora ubukwe, abamama babuze urubyaro nkabasengera bakabyara. Ni byinshi Imana yagiye inkoresha. Kandi kuva icyo gihe Imana impamagara mfite imyaka 9 kugeza uyu munsi, ndacyari mu itorero, sindahagarikwa n'umunsi n'umwe. Imana yakomeje kubana nanjye. Hari abantu bazaga guteza utuyuzi kwa muzehe babonye umaze gukizwa, babonye izo mpano z'Imana. Nta bantu byahinduwe cyangwa se ngo bizane kuri Yesu Kirisito, kuko bari bamaze kubona ko ibyo Imana igukoresha birusha imbaraga kure cyane ibyo bizeraga mu bapfumu. Byahinduye abantu benshi. Ubu n'umuryango wacu abenshi babaye abarokore kubera icyo gitangaza Imana yakoze. Yego. Igihe kiza kugera utangira kubona ibimenyetso by'ubukwe. Ntabwo byakugoye nk'umuntu wari uri mu muhamagaro umeze gutyo kumva umusore cyangwa umugabo ashaka kukubwira: "Ndagukunda, ndashaka ko tuba inshuti," bikagera aho bikura bikavamo no kubana rwa rugo Imana yari yaragusezeranyije ku myaka 16? Kubera ko ku myaka 16 Imana yampaye ibimenyetso bifatika. Icya mbere, Imana yarambwiye ngo impaye umusore, iwabo azaba ari we bucura. Icya kabiri, irambwira ngo azaba afite nyina w'umuhanuzi, nzajya ndahanurana na mabukwe. Icya gatatu, irambwira ngo azaba ari umusore muto muto w'umuyumbu. Ihita imumbwira neza. Rero aje kunsaba urukundo ntabwo byangoye, kuko nari mfite ibimenyetso bifatika byinshi kuri we. Nuko ubukwe buba burateguwe. Byanga byemera, intambara ntabwo zibura za Satani kuburizamo umugambi w'Imana. Ibyo bimwigizemo bica mu bihe by'ubukwe bwanyu? Intambara zabayeho, abantu benshi bakifuza no kuntegera mu mayira ngo bamfate nishingire. Bantegeye mu mayira inshuro nyinshi. Ariko Imana ibana nanjye. Ndibuka ko hari n'umusore rwose wabiteguye, mvuye muri korari ategura kumfata, arabitegura, yewe akoresha undi muntu, hanyuma bantegera ahantu. Ariko Imana yabanye nanjye, Imana yabanye nanjye. Uwo musore angeza no mu nzu, ariko Imana impagararaho. Biriya byo guterura abagenzi Baranterura bangeza no mu nzu, Imana ibana nanjye impagararaho. Ni ikintu kitari cyoroshye cyane kumva ko ushobora kurenga uwo mutego. Imana irakomeza irakurinda. Umunsi w'ubukwe uraba, ubukwe bwatashye muzehe akiriho cyangwa yari yaritabye Imana? Muzehe yari yarapfuye, yapfuye nkiri muto. Abantu, umuryango wose urumva wari waramaze guhinduka, waramaze kuba abarokore. Ibintu byasaga naho byagiye mu buryo, muri mu mashimwe akomeye cyane y'Imana. Yego. Aha ikintu gikomeye cyane, byanga byemera, nubwo wari wubatse ariko wari ufite amasezerano y'uko uzagira urugo rwiza, ariko ntibivuze ko za karande za kera ntabwo wari kwibagirwa ko hari amagambo akomeye mama yigeze akubwira. Hari amagambo nagendaga mbyibuka, ariko aho maze kumenya ko Imana ivuga, ikagenda imbwira ko izangirira neza cyane, ko uwo mumama Esiteri amanurira yarambwiye ngo bwa mbere uzabyara umwana w'umuhungu. Ako. Arambwira ngo kandi uwo mwana uzamwite Ihemba Neza Patrick. Patrick. Arambwira ngo kuko umugabo Imana izabiguhaye ni igihembo, ni igihembo iguhembye. Irambwira ngo urugo rwawe ruzifuzwa n'uwo ari we wese. Akimara kubimpanurira, nafashe uburemere bw'ibyo Imana ivuze mbigeretse ku byo mama yavuze, nsanga iby'Imana biremeye kuruta ibyo mama yavuze. Yego, ujya mu rugo ufite ayo masezerano, nibyo kuko niko byanagenze. Niko byagenze. Ku mwana wa mbere, ngira ngo ntabwo byoroshye. Abantu bakurikirana ubuhamya bwawe bagiye babyumva ho cyane, wagiye ubikomozaho. Ibyo bihe ubundi ubyibuka gute byo kwakira imfura yawe wari waraherewe n'amazina kera? Ibintu byaje warabyiteguye cyane? Ndagira ngo nkubwire ko iyo Imana ivuze, shitani nawe ararwana. Ariko icyiza cyo kuba twaravuganye n'Imana, ku munsi mubi turakomera. Maze gutwita, shitani yarwanye intambara ikomeye, ashaka gukuramo inda. Ugisama? Ngisama, Imana ikomeza kubana nanjye, Satani akarwana. Noneho ku mezi 4 nibwo byakomeye cyane, banjyana no mu bitaro, bangeje ahantu hitwa ku Kabatwa. Abaganga bavuga ko bikomeye, ko banjyana i Musanze. Banjyanye i Musanze. Ku mezi 4? Ku mezi 4 dogiteri yanzura ko inda bayikuramo. Nanjye mubwira ijambo rikomeye, ndamubwira nti: "Dogite, niba ari umwana w'umuhungu ntabwo aravamo." Arambwira ngo kubera iki? Ndamubwira nti navuganye n'Imana. Ubundi ndashaka gutangariza abantu bankurikiye ko iyo wavuganye n'Imana, nubwo intambara zahaguruka, ntabwo zikuraho icyo Imana yavuze. Hanyuma dogiteri abwira abo turi kumwe ko umwanzuro afashe ari ugukuramo inda akandokora, kuko yavugaga ko kugira ngo ndokoke mbe muzima ari uko bakuramo inda. Anyujije muri échographie arambwira ngo kandi yari umwana w'umuhungu nk'uko ubivuze. Namubwira: "Okay, niba ari umwana w'umuhungu." Warabaho. Ngewe kuva na kera kose nahoze nizera. Ndavuga niba ari umwana w'umuhungu ntabwo aravamo. Dogiteri yandika impapuro, banzura ko bagiye kuyikuramo. Marayika arambwira ngo humura, ni ibikangisho bya shitani, umwana wawe ntabwo avamo kuko ni umuhungu. Hanyuma rero dogiteri yahise avuga ngo bagiye kuyikuramo, kandi ubwo nanjye mbonye iyerekwa. Mu mwanya hahise hinjira undi mudogiteri w'umugabo, ahita avuga ngo uyu mumama tugiye kumuha amahirwe ya kabiri, reka tumuhe ibinini, nibitagira icyo bikora nyuma y'isaha turahita dukuramo inda ye. Ubwo yari ifite amezi 4, abantu babyibuha. Yari ifite amezi 4. Hanyuma rero dogiteri yampaye ibinini bitatu nka kwa kundi nabibonye mu iyerekwa. Akimara kubimpa, bampaye isaha ngo mbe ndyamye, nyuma y'isaha baramenya icyo gukora. Nyuma y'isaha rero yaraje aravuga ngo umwana ntabwo akivuyemo, ngo hari ikintu kiri gukoreka. Bahita bambwira position nshobora kuryamamo kugira ngo umwana ntazagire ikibazo. Amezi 5 yari asigaye yose. Yego. Wayamaze uryama muri ubwo buryo? Yego. Ntabwo inda yongeye kugira ikibazo? Ntabwo yongeye kugira ikibazo. Kugeza umwana avutse? Umwana yavutse nabwo byaciye mu nzira zikomeye, ko namaze icyumweru mu bitaro. Hanyuma rero abaganga bakantera ibise, ariko umwana ntavuke. Nari mfite mabukwe w'umuhanuzikazi rero, nuko aherutse gutaha, aja mu iyerekwa, aravuga ngo Imana iramubwiye ngo umuvuzi ari iya wundi, kandi mabukwe ntabwo yari ahazi ya wundi. Aravuga ngo Imana irambwiye ngo umuvuzi uravura Nyirapasika ari iya wundi. Yawundi abantu turutse ni agace kamwe ko muri Musanze? Ni agace kamwe ko muri Musanze. Batagira ngo ni muri Kameruni, yego. Hanyuma rero nibwo musaza wanjye bamuhamagaye, bamubwira ko byananiranye. Aravuga ati hari umukobwa nzi w'umuvuzi, asengera mu Badivandisite, reka tumwitabaze. Kandi koko mabukwe yari yavuze ngo umuvuzi araturuka iya wundi. Umukobwa yaraje ampa umuti. Akimara kumpa umuti, nyuma y'iminota 10 mba ndabyaye. Nabyaye akana k'agakara, nta buhinja kari gasa, kari agakaratsiriri, kubera ukuntu shitani yagiye amurwanya. Ariko ubu ni umusore, ntabwo wamumenya, ari mu wa mbere segonderi. Yitwa Patrick. Ihemba neza. Ihemba neza. Yego. Ayo mazina wari ukiyibuka kubera ayo masezerano wari warahawe? Nari nkiyibuka rwose. Ayo masezerano yasohoye nyuma y'imyaka ingahe uhawe amasezerano? Amasezerano yasohoye nyuma y'imyaka 6, yego. Nyuma y'imyaka 6. Ngire ngo ni ikimenyetso cyiza cy'uko amasezerano y'Imana nubwo yatinda ariko azasohora. Ajya asohora. Nyuma y'ibyo byose ubuzima bwarakomeje. Ngire ngo Satani ntabwo yahagaze mu kurwanya. Yakomeje kundwanya. Baraka baraje nawe. Baraka byo bimeze bite sasa? Baraka rero nawe, ntwite inda ye ku mezi 7, shitani yagambiriye nabwo kuyikuramo. Hanyuma icyo gihe nyine mabukwe yari akiriho. Mabukwe araza aransengera ngo tujye kwa muganga. Arangije arambwira, tumva rero, Imana iravuze ngo ni shitani wari uri kurwanya uwo mwana, kandi uyu mwana ni umugisha. Ntabwo rero tugomba kujya kwa muganga. Imana irambwiye ngo tuje kugura utunini. Ambwira n'utunini mu izina, ni uko ubu natwibagiwe. Arambwira ati Imana imbwiye ibinini, tuje kubigura. Hanyuma ibinini barabizanye. Mabukwe ahita asenga, arambwira ngo ntabwo igihe cyari cyagera, umwana ntiyari yamera n'umusatsi. Areba mu nda. Mabukwe yari umuhanuzi ukomeye. Areba mu nda, arangije arambwira ngo ntabwo igihe cyari cyagera, ni shitani wari ushaka kukurwanya, umwana ntabwo yari yagera igihe cyo kuvuka. Ariko uyu mwana mbonye ari umwana munini cyane, kandi mbonye yicaye. Mabukwe yarasengaga akamenya ikiri mu nda yawe, akamenya uko bimeze. Arambwira ati kandi ni umwana w'umuhungu, atari ko aricaye, ni munini cyane. Ati mbonye umubyariye mu Ruhengeri. Aba ariko ambwira ko byagenze. Maze kunywa bya binini, mu nda hameze neza. Amezi 9 yuzuye, ngiye kubona mbona amaboko araje, arambwira ati rero igihe cyo kubyara cyageze, niko Imana imbwiye, kandi Imana irambwiye ngo ntabwo urabyarira ku ikora, ahubwo urabyarira mu Ruhengeri. Ku bitaro bikuru. Umugabo wanjye aramubwira ngo hoya, asanzwe abyara neza. Mabukwe aramubwira ngo mbonye afite umwana munini mu nda, ntabwo yabyarira ku ikora. Hanyuma rero kubera ko ntabwo wagera i Musanze bataguhaye transfert, twabanje kuri centre de santé. Tuhageze bati nta transfert turaguha, ubyara neza ugiye kubyara. Umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, nta kubyara. Ku munsi wa gatatu mabukwe arababwira ngo umwana wanjye napfa muramuriha. Ati icya mbere umwana yicaye mu nda. Abaganga batari ko mukecuru warasaze, ubu se ubwiwe n'iki ko umwana yicaye mu nda, uri muganga? Mukecuru ati Imana nkorera yabinyeretse. Nyuma haje umuganga uje kurara izamu, akoze mu nda yanjye aravuga ngo umwana wawe aricara. Aravuga ngo abantu bakugumishije hano bari bitwaje iki, ko hano tutabaga? Kubera iki batagoye transfert? Kugira ngo ryayerekwa mukecuru yabonye risohore, rigira n'agaciro. Ndashimira Imana ishigikira iyerekwa yanyujije mu bakozi bayo Ibyo kandi kugira ngo bari rigire barabiteguye. n'agaciro. Ibyo bari barakubwiye ko muzajya musengana na mabukwe? Na mabukwe. Ubwo rero bahise baduha transfert, turagenda. Tugeze i Musanze bahise bambaga. Uwo mwana yavukanye ibiro 5.5. Ari uruhinja? Ari uruhinja. Ego baba. Ariko n'ubu ni umusore, niwe mwana wanjye wa kabiri, ubu ari mu wa gatanu primaire. Baraka. Baraka. Iryo zina ryo mwari mwararihawe ryari? Iryo zina narihawe mfite inda y'amezi 7, kuko n'umukurikira nawe yitwa Mugisha. Abana banjye bose baba bafite amateka. Bafite amateka. Iryo zina warihawe bakubwira ko risobanuye iki? Bituruka ko buri mwana wese Imana yagiye imuvugaho mu buryo bwe. Mabukwe yaravuze nyine ngo ni umwana w'umugisha. Aravuga ngo Imana iramubwiye ngo nzamwite Ishimwe Baraka. Ishimwe Baraka. Yego. Ni iryo zina mabukwe aba arariguhaye, ubuzima burakomeza, umwana baravutse ibiro 5. Abaganga bo ntibatangaye? Baratangaye. Umwana baramufashe bamuzengurukana ibitaro, kuko yavutse afite n'ubwoya ku maboko kubera kuba munini. Ariko na n'ubu ni umusore nijeya. Isuku igira isoko, nawe biba bifite aho bihurira. Umwana wa gatatu we Umwana wa gatatu, umwana wa gatatu nawe namubyaye mbazwe. We namaze umunsi wose ndi muri coma, ariko nawe Imana yari yarambwiye ko nzamwita Mugisha. Yitwa Igiraneza Mugisha Desire. Desire. Icyo gihe byo we wigeze ugira ikindi kibazo muri ibyo bitandukanye? Imana ijya guha amasezerano n'amazina yayo, yarakwiye ko ari umwana uje mu buhe buryo? Yarambwiye ngo aje mu buryo bw'igitangaza, kandi Imana irambwira ngo ni umwana uvukanye n'umugisha. Hanyuma ndibuka ko uwo mwana namubyaye maze kwimuka, kuko Abatwa nimukiye ahantu hitwa Irega. Kuki wimukaga icyo gihe? Ubuzima bwari bugenda buba bubi, cyangwa n'izindi mpamvu runaka zari zitumye? Oya, ahubwo ubwo nibwo Imana yari iri kunteza imbere. Nari mvuye ahantu hitwa ku Kabatwa, hanyuma nimukira ahantu hitwa Irega. Hanyuma rero aho Irega naho nahaboneye ukuboko kwiza kw'Imana, ko nibwo Imana yategetse umumama wari uhagarariye EWASA, Imana iramutegeka araza ancirira sima mu nzu, anciriramo n'amashanyarazi. Nabyaye uwo mwana amfite amashanyarazi mu nzu, kandi ubwo urumva cyari igitangaza kuri njye. Hari ukuntu wenda ubuzima bugorana. Ubwo urumva niba Imana yaramukoresheje, ubundi ubwo buzima mwari mubayemo bwari ubuzima bumeze gute? N'iyo karitsiye yitwa kuko Abatwa, turabizi ko izo karitsiye zibaho, ariko akenshi uba usanga zituweho n'abantu basigajwe inyuma n'amateka, ari ububumbyi n'ibintu nk'ibyo byose. Duha ishusho y'ubwo buzima nuko Imana yaje kubuhindura bituruka kuri ubwo buryo umuhanuzi Imana yagejeje kuri uwo mubyeyi, akaguhindurira amateka nawe ugatura muri sima. Muri ubwo buzima bwose nanyuzemo, nakomeje gukorera Imana. Nabaga mu buzima bwitwa guceba. Guceba ni uguhumba. Najyaga guhumba, guceba injumbure. Sinzi niba iki Kinyarwanda uracyumva. Oya, ndacyumva. Ni ukuvuga ngo hari ukuntu abantu bahinga ahantu, bamara guhinga imyaka bakayisarura, ugasubira ahandi bahinze ukajya gushakamo ko hari ibyasigayemo. Yego, n'ubwo buzima nabagamo, ariko ngakorera Imana. Hanyuma ndi muri ubwo buzima nagiye mu ivugabutumwa i Musanze, mpahurira na groupe, nibo bahise batuma menyana n'uwo mumama ukora muri EWASA. Hanyuma Imana imutegeka kunshirira amashanyarazi mu nzu, anshiriramo na sima. Aho hantu nari nimukiye Irega. Uwo mwana rero yavukiye muri ibyo bitangaza. Imana arambwiraga ngo ugiye kubyara undi mwana uzamwite Mugisha, ko hari umugisha azanye. Urumva byari umugisha kuri njye, kuko uwo mwana nawe mufiteho ubuhamya cyane, kuko namubyaye mfite ibibyimba bibiri mu nda. Nagira ngo tukomeze tuganire, ariko ndashaka kumva iki kintu. Ngira ngo hari ubuhamya abantu benshi cyane bakunze kumva ugarukaho, inkomoko yabwo niyo ngira ngo tuzizeho, n'uburyo ki byashyizwe mu bikorwa, n'icyo washakaga kugeraho ubwo wafataga umwanya wo gutekera Imana ubugari. Mama Baraka, Kubera tumara ko amatsiko. Kubera ko njyewe Imana yari yarambwiye ngo urugo rwanjye ruzifuzwa n'abantu bose. Numvaga ko nta kibazo na kimwe nzagira mu rugo, ariko burya Imana ivuga ku itangiriro, ikavuga no ku iherezo, hagati ikahagira ibanga. Mu rugendo tujya duhura n'ibyo tutari twiteze, ariko ndashimira Imana. Ko igenda ibana natwe. Buriya Imana yacu ivuga bike ariko igakora byinshi. Impamvu rero nagiye gutekera Imana ubugari, nari ndi mu gihe kigoye. Icyo gihe nari maze amezi 4 nshatse, hanyuma tugira ikibazo cyitwa gusonza. Inzara bien. Njye n'umugabo inzara iraturya. Umunsi wa mbere turaburara, umunsi wa kabiri turaburara, umunsi wa gatatu umugabo arambwira ati: "Imana yavuganye natwe irihe?" Ndamubwira nti: "Humura, ngewe ndasenga nyibaze." Nubwo nari mfite inzu mbi, ariko nari narashyizemo icyumba cy'amasengesho. Nagiye mu cyumba cy'amasengesho mu wanjye ndasenga, Imana irambwira ngo: "Mwana wanjye, uzarya, ngiye kuguha ibiryo." Njye nibwira ngo ako kanya Biraje. Biraje. Naho Imana ivuga ku itangiriro, ikavuga no ku iherezo, hagati ikahagira ibanga. Intambara zo hagati, reka reka. Eyeyeyeye, duhura n'ibyo tutari twiteze, ariko turashimira Imana ko ibana natwe. Niyo mpamvu umudive aherutse kuririmba, aririmba ngo: "Mu byo twari twiteze, twari twapanze mu igenamigambi, Coronavirus. Coronavirus ntiwarurimo." Uzi ko muri twe ntawabipanze. Vision veni veni twayipangiraga bikomeye. Ariko no muri korona Imana yabanye natwe. Twagiye kumva twumva itangazo: insengero zizakomeza gufungwa, utubari tuzakomeza gufungwa, Abanyarwanda barashishikariza baraha udupfukamunwa, bashyiramo metero. Nubwo itavuze cyane kuri korona, ariko no muri korona yabanye natwe. Rero njye nari nzi ko urugo ngiye gushaka Uzajya urya ifiriti. ari ijuru rito, ntacyo nzahura nacyo, mbese imeze nk'umuntu ugiye mu ijuru. Hanyuma rero Imana imaze kumbwira ngo urariye, ndataje mbwira umugabo nti: "Chéri, Twariye. humura, tugiye kurya." Ariko umugabo yari yacitse intege, nanjye rero nari nihagazeho, nari mfite inda y'amezi 4. Sinzi ukuntu nahagaze mu muryango, ndebye mu izuba mbona abazungu bari guceza. Naho ntabwo ari abazungu, ahubwo ni ibikezikezi, ni isereri. Hanyuma rero Ibikezikezi by'inzara. Iby'inzara. Hanyuma turongera turaryama, ubwo ribaye ijoro rya kane. Hanyuma mu gitondo twananiwe kuva mu buriri, numva umumama w'inshuti yanjye arakomanze, araje arambwira ati: "Mama Baraka, ubuzima urimo ndabuzi, ariko nanjye nta kindi mfite uretse ubugari." Anzanira ibiro 2 by'ubugari. Wari ubonekewe. Nahise ncana vuba mu ziko. Icyo gihe ntabwo natekaga ku mbabura, ncana mu ziko, amazi arabira, nteka ubugari. Ubugari buhiye nshaka isosi ndayibura. Ushobora kumbaza ati: "Ko ari mu cyaro, kubera ko utabonye na dodo?" Icyo kintu. Ariko umuntu uzavamo umuti wo kuvugutirwa abandi, Imana imutinza mu butayu. Pe. Ubwo ubugari bwarahiye, nshaka isosi ndayibura, ariko nibuka ko mfite amazi, mfata amazi ndayateka arabira, ndagenda mbyutsa umutware nti: "Byuka urye." Kubera ko ubugari nari nabushize ku iparato, amazi nyashyira mu isorori. Umugabo araza akaraba intoki, yihutiye gupfundura isorori kuko yari azi ngo harimo isosi. Apfunduye ati: "N'aya nayo turakaraba?" Ntoya nti: "Ni isosi." Ati: "Ngo iki?" Nti: "Ni isupu." Umugabo yarariye, barambwira ati: "Ko binaniye?" Ntareko ntihangane nawe, we kuje urateta. Umugabo mbona akozemo kabiri biramunanira. Ngewe ubugari naraburiye pasi, ndakomba n'agasafuriya ndagakomba kubera inzara nari mfite. Hanyuma nimugoroba nongeye gufata ubugari ndateka, teka vuba vuba, nongera gufata amazi ndayabiza. Umugabo yarabyutse, arongera arakaraba mu gupfundo, ati: "Nani ya sosi?" Ntindi: "Nani ya supu." Yakozemo biramunanira, mbona amarira araje. Nibwo bwa mbere nari mbonye umugabo wanjye arize kuva tubanye. Ntabwo nari nzi ko abagabo barira. Hanyuma nanjye nafashwe n'umubabaro, nibuka amasezerano yose Imana yansezeranije, nibuka ukuntu Imana yambwiye ngo urugo rwanjye ruzifuzwa n'uwo ari we wese. Ndavuga numva rero Imana ishobora kutanyumva, reka mbwire Yesu, niwe waducunguye. Nti: "Yesu, ubu bugari busigaye, wowe na siko n'Umwuka Wera, ndabubazanira ku musozi, ndabirambiwe, namwe mu buge mwumva uko inzara ijyana hoshi." Amina. Byandaye ku mutima. Ubusanzwe ngewe ndi umuntu ufite kwizera, numva ko Imana iri hejuru y'ibintu byose. Navuze ni ubu bugari nimbujyana ku musozi, Imana nibwo iramenya ko nababaye, irahita ihaguruka ubundi nsubize. Nabyutse kare kare, ntabwo nagishije umugabo wanjye inama, kuko natekerezaga ko arambona nk'umusazi, cyane ko akenshi umuntu uri mu muhamagara abera ikibazo aba atarahamagawe. Nabyutse kare kare, mfata umwuko n'agasafuriya n'amazi, ndagenda nyuriye ishyamba, mva ahantu hitwa ku Kabatwa n'amaguru, ndagenda ngera i Musanze ku musozi wa Ndabirambiwe. Nakoresha amasaha 5:30. Ugenda n'amaguru? N'amaguru, kandi mfite inda y'amezi 4. Ngeze ku musozi nahasanze iteraniro rinini. Ndavuga nti: "Bariya ntabwo ndasengana nabo, bashobora kuba badafite ibibazo nk'ibyanjye." Kumbi iyo uri mu kigeragezo wibwira ko ari weho wenyine ubabaye. Narihereye, ndavuga nti: "Yesu, nta mikino, wowe naswa n'Umwuka Wera, ubu bugari ngiye kububatekera, namwe muze muburyeho shi." Amina. Nabutekanye umujinya, umuriro uraka, ndawuteka, ubugari burasha, nta sosi natetse. Ndangije ntireka hariya, ntegereza Imana. Umuyaga wahuha nkagira ngo ni Imana ije, ibiti byanyeganyega, ntubwo ni Yesu. Mu mwanya mbona umugabo usanzwe uhetse igikapu araje, arambwira ati: "Mada, Imana ikuntumyeho." Ntikuntumyeho ngo iki? Ati: "Ubugari wayitekeye, irambwiye ngo buzane mburye." Nahise ngira ubwoba, ntabwo ntuzi ko burya yari iri kumva koko ivuze ngo, iravuze ngo buzane mburye. None se niweho Mana? Ati: "Ndi umukozi wayo." Ati: "Ubundi Imana igaragarira mu bantu yaremye." Ubugari yaraburiye, umugabo araburya, mbona n'agasafuriya aragakombye. Hanyuma abarambwira ati: "Madati, ndagiye." Tise kugiye? Ati: "Ahubwo," ati, "kino gikapu," ati, "Imana irambwiye ngo nkiguhe." Igikapu naragifunguye, ndebye nsangamo ibitenge bibiri bya wagisi. Ntabwo nahise nishima, navuze ni: "Imana, ntabwo nagusabye imyambaro, nagusabye ibyo kurya." Numva ijwi rituje pasi: "Imana yacu iriho." Ndatangariza abantu bihebye, mbabwira ko Imana yacu iriho. Abantu bose bazakurikirana iki kiganiro, mbifurije gukomera. Iyi Mana yacu, nubwo yababaza umuntu, imugirira ibambi. Yobu yaravuze ngo: "Izi nzira nyuramo nizimara kungerageza, nzavamo meze nk'izahabu nziza." Arongera aravuga ngo: "Haracari ibyiringiro ko nubwo igiti cyatemwe kirongera kigashibuka." Hanyuma numva ijwi rituje rambwira ngo: "Mwana wa, reba mu mufuka w'imbere, urasanga icyo nagushiriyemo." Narafunguye, ndebye mu mufuka w'imbere nasanzemo 60,000. Navuze indimi nka 50, ndi utereze kerevezi pazevo amina. Urakoze Mana. Numva ijwi rambwiye ngo: "Mwana wa, iryo ni itangiriro ryo kurya, uzarya uzagaburira n'abandi." Si pasi, urabona koko ndi umugore w'inzara? Imana yacu igira aho ikura umuntu, ikagira n'aho imugeza. Ubwo uri no kuri yanda y'amezi 4. Yanda y'amezi. Ya yindi ugiye kugeragerezwaho nanone. Yego. Hanyuma rero Imana ibana nanjye, nyura mu buzima bugoye, ariko uyu munsi nawe urabibona, aho ngeze ni heza. Ni heza. Kandi nzi neza ko aho izangeza haruta uyu munsi. Uko meze uyu munsi, ejo bizaba birutaho, kuko uko bwije n'uko bukeye ngenda mbona ineza y'Imana, mva mu bwiza njya mu bundi. Ntibivuze ko kunyura mu mibabaro bikuraho icyo Imana yavuze, ahubwo kunyura mu mibabaro ni inkomezi Imana itanga mu rugendo kugira ngo umugenzi akomere. Ugeze mu rugo, uzanye igitenge, uzanye n'amafaranga. Nzanye amafaranga. Wagiye amaguru akora hasi? Yesu we, nagiye gutega, ntabwo nongeye higutabaya. Rega ugomba nawe kugendana ifiyeri. Nagiye gukatisha. Rega nyura no kuri busheri, mba mfataho akanyama, turagenda turajya tujya inyama. Twagabura Imana ubugari, iduhaye inyama. Imana ishimwe. Yabyakiriye gute umutware icyo gihe? Umutware yarishimye. Ubundi mu buzima busanzwe afite umugabo nawe wizera. Yahise yishima, ariko ibyo byose nabimubwiye uko byagenze. Urumva operasiyo yose yarayimuhaye. Ntabwo byari byoroshye cyane. Icyo ni igihe kimwe gikomeye cyane. Ibindi bihe wibuka ukavuga ati: "Mana, aha hantu warantunguye," bitewe n'uko wari uri mu bigeragezo. Hari byinshi cyane watubwiye, ariko icyo cy'ubugari cyo cyaramamaye, bituruka ko ari ikintu gitangaje kumva ko umuntu ashobora gufata umwanzuro kugira ngo abwire Imana gutya. Ibi bintu byakwiye kwigisha icyo abantu, icyo cyo gutekera Imana ubugari, bituretse ko ni ikintu umuntu wowe wanyuzemo, umuntu ashobora kwiyumvisha kumva ko ari nk'igitekerezo cyangwa se ari nk'imfashanyigisho. Ariko ni ikintu cyabayeho cya nyacyo. Iki cyagakwiye kuba cyigisha icy'abantu bakurikiye ikiganiro cyawe uyu munsi. Nababwira ko bakwiye kuzamura kwizera, bagakomera cyane ko iyi Mana yacu iriho irakora. Bakwiye kwizera, bagafata Imana nk'inyembaraga. Burya nta kintu gikomeye kurusha amaboko y'Imana. Ibintu byose tubona bikomeye, amaboko y'Imana ari hejuru yabyo, abirusha imbaraga. Abirusha imbaraga cyane. Ikintu gikomeye cyane ngira ngo tugarukeho nanone, wagiye ukora ibindi bintu bigatera abantu ubwoba byo guhangana n'abarozi. Wavutse usanga mu rugo icyo gihe muzehe yararaguraga. Byanga byemera, abapfumu n'abarozi ni abantu basa naho bafitanye isano rya bugufi. Operasiyo cyangwa se guhaguruka ukajya kurwana n'abarozi utatiyobewe ko bashobora kuba nabo hari izindi mbaraga bafite z'ikuzimu zidapfa kwisukirwa n'uwo ari we wese, byaturutse kuki? Byagenze gute ubundi Basi? Impamvu nahagurutse ngahangana n'umurozi, nari nzi ko imbaraga z'Imana ziruta cyane iz'abarozi. Cyane rwose. Cyane ko nari mfite isezerano. Urabona, mama yigeze ambwira ngo kubera ndiye ko izo nyama ntago nzabyara, ariko nsenze Imana imbwira ko nzabyara. Byatumye nkura mu buryo bw'umwuka, nzamura kwizera, mbona ko hejuru y'imbaraga zose hari imbaraga z'Imana. Ni nacyo cyatumye wabyumvise mu ijambo ry'Imana nagiye mbwiriza hirya no hino, mvuga ukuntu nahagurutse ngahangana n'umurozi. Ni uko nzi neza ko imbaraga z'Imana yacu twiringiye ziruta cyane iz'abarozi. Uwo murozi wamuhagurukiye ryari? Byagenze gute kugira ngo ufate icyemezo cyo kugira ifu rikomeye cyane ryo kujya kurwana n'imbaraga z'umubiri? Uwo murozi nari nkodesheje iwe, kandi nkodesheje mu buzima bugoye, umugabo wanjye arwaye. Umugabo wanjye yari arwaye arembye, hanyuma dukodeshe mu gipangu cy'uwo mugabo, kandi umuntu wadukodeshereje yari yadukodeshereje amezi 3. Umuntu ansuye ambwira ko nyiri icyo gipangu ari umurozi. Ambwiye ko ari umurozi bintera imbaraga zo gusenga. Ubundi mu buzima busanzwe njye saa 9 z'ijoro ndabyuka ngasenga. Saa 9 z'ijoro rero narabyutse ndasenga, numva ngize imbaraga. Imana irambwira ngo ninzenguruke mu cyumba turyamyemo. Umugabo yari indembe, yari amaze amezi 8 arwaye, cyane ko twimutse arwaye. Hanyuma ndasenga, Imana irambwira ngo sohoka uzenguruke igipangu. Ndakizenguruka, ngiye kumva numva umusaza nyiri igipangu avugije induru. Kumbi amasengesho ndi gusenga ari gutwika imbaraga ze, arasakuza cyane. Uko asakuje nanjye niko nkomeje gusenga. Hanyuma nagiye kumva numva Imana ivuganye nanjye, irambwira ngo mwana wa, urakoze, ukoze ibyananiye abandi, unyeganyeje imbaraga za Satani, ngaho genda uje kuryama. Ndagenda ndaryama. Imana irambwira ngo ariko mu gitondo umurozi araza kugusuhuza, ntumuhe umukono kuko agambiriye kukuroga. Ndashimira Imana yacu ko ivuga, itubwira ku bizaba kandi bitaraba. Impamvu abanyamuka dukomera ni uko tuzi ibizaba kandi bitaraba. Yesu ari kubwira abigishwa, arababwiye ngo ningena nzaboherereza umwuka wera wo kubana namwe, uwo mwuka naza azabamenyesha ibyenda kuba. Bivuze ngo iki? Twebwe impamvu dukomera, tumenya ibizaba kandi bitaraba. Vuga ngo amen. Hanyuma rero Imana irambwira ngo araza kukuramutsa mu gitondo, ntumuhe umukono kuko ashaka kukuroga. Nararyamye kuko mu gitondo ngiye kumva numva umusaza arakomanga. Arakomanze. Narasohotse, yihutiye kumpa umukono, nanjye muramutsa n'ifiyeri ni waramutse. Arambwira ati waramutse mada, nanjye ngira nti waramutse. Ati mada kutari kumpa umukono? Nti Imana yambujije. Mada ntabwo uri umurozi? Ntoya, ndi umuhanuzi. None wanyemerera nkagusubiza amafaranga yawe, ukamvira mu gipangu ukajya gukodesha ahandi? Nanjye musubizanya agasuzuguro, ntukemere gucogorera imbere y'abadayimoni. Musubizanya agasuzuguro, nawe ubwira ni muze wanyemerera ukimuka hano nkahagura. Umusaza umujinya waramuriye, abazimu bamuzamukamo mbireba. Umusaza ahita ambwira ati mada uramara iminsi 3 utimutse, nudapfa umenye ko ntari umurozi. Nanjye namubwira nti muze aha ntahagura. Uzamenye ko ntari umuhanuzi. Nahise ninjira mu nzu, nawe aragenda. Umutware ahita ambwira ati: "Niko chérie?" Nti: "Chou." Nti: "Karame." Ati: "Niko." Ati: "Kwangaye gutongana n'umurozi." Hati: "Ubu koko ntabwo arakwica?" Ati: "Nakwica kandi nanjye ndwaye." Ndamubwira ni: "Chéri, humura, nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa." Nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa. Nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa. Ndamubwira naho ubwo ngiye kumuregera Imana mu mazi. Nahise mpamagara abamama tubana muri groupe, tujya mu mazi Byumba. Tugikandagira mu mazi, pasi Imana yacu iriho. Imana yahise ituma umugabo usanzwe aturutse mu mujyi Byumba, araza asanga tumaze gukandagira mu mazi. Aravuga ati: "Mwebwe mwaba mama mwe," ati: "mwebwe batatu," ati: "Wowe munini," ati: "Ngwino nkubwire." Mva mu mazi. Arangije arambwira ati: "Imana ikuntumyeho," ati: "Ukiva mu rugo gusenga kwawe kumvishwe." Ndavuga ni aka kanya. Ati: "Ibyifuzo wazanye Imana yabisubije." Itahire. Ati: "Wazanye ibyifuzo bitatu." Ntiko nazanye byinshi, naho twikorera byinshi, ariko ibifite umumaro burya ni bike. Arambwira: "Tumva, icya mbere, umugabo wawe ararwaye, yari ageze igihe cyo gupfa. Imana iravuze ngo iramugaruye." Nanjye ntamina nari nkimukeneye, tugomba kuyibwiza ukuri. None arambwira ati: "Icya kabiri, mufite ideni ryabananiye, Imana iraryishyuye." Ntamina. Ati: "Icya gatatu ni aha, ahantu uba urakodesheje." Ntiye, nyir'igipangu yakubwiye nabi, ntiwakoreka ukuntu yantutse. Ati: "Rero Imana ukorera yababaye kuruta uko wababaye, Imana yo yababaye." Ndashimira Imana. Amen. Ndashimira Imana ihagarara ku mukiranutsi. Salomo mu gitabo cy'Imigani niwe wanditse ngo: "Umukiranutsi akizwa amakuba, ariko umunyabyaha agasubira mu kigwi cye." Umugabo arambwira ngo: "Imana iravuze ngo yababaye kuruta uko wowe wababaye, bityo uwo mugabo wagututse Imana irahamunyaze, irahaguhaye." Ikimenyetso: ukiva hano uragera Nyabugogo, urahita witaba telefone y'umugisha. Ni telefone ni nimero iraba ivuye muri Canada, ni iy'umugisha. Pasi nahise mbwira abo turi kumwe ndi: "Bye, nje ndataje." Bati: "Kutashe kandi ari wowe wari uraduhanurira?" Ndi: "Namwe mwihanurire, ndataje." Ngewe Imana ivuze ndabyumva, mpita ntaha. Buriya Imana yivuze ukwiye guhaguruka ukaja guhura n'ibyo ivuze. Amen. Ndagengeze Nyabugogo rero, nagiye kumva numva telefone irasonye. Narebye kuri telefone mbona ni nimero yo hanze. Pasi nitabanye fierté nk'umuntu wavuganye n'Imana, ndi: "Allô, o." Ambwira: "Niwe ngira Pasika?" Ndi: "Ye e go." Ati: "Naragukunze, nshaka kuguha fanta. Uba mu yihe banki?" Nta banki nabagamo, ariko Naruzi ndashimira n'iby'amabanki. Imana. Ntabwo nari nzi iby'amabanki, ariko ndashimira Imana. Amen. Imana itumenyera none, N'ejo. ikamenya n'ejo. Ejo bundi. Naramubwiye nti: "Ndi mu nzira, ningera mu rugo ndakubwira uko tubigenza." Ngeze mu rugo mbibwiye umutware, arambwira ati: "Ibyo gufunguza konte ntabyo nzi. Ubundi se twajya kuyifunguza? Niba ari fanta, ibyo nibyo byatuma tujya gufunguza? Tuzajya turashyiraho ikizi?" Ati: "Jya kureba wa mupapa wadukodeshereje." Nagenda amusobanura, arambwira ati: "Wikwiriye gufunguza konti, ahubwo mwandikira umubwire ashyire kuri telefone." Ni ubwa mbere nari ngiye kwakira amafaranga yo hanze, ntabyo nari nzi. Hanyuma naramwandikiye, mu mwanya ngiye kubona mbona muri telefone yanjye hiyanditsemo imibare. Narirutse njya kuri BK, nderekana ndi do. Bati: "Bigize?" Ntimurebe. Bati: "Ndi dore ntimibare." Reba, ati: "Nta mafaranga aturutse hanze." Ati: "Se wafotoje irangamuntu?" Ntihajye bayifotozaga gute? Ntabyo nari nzi. "None se wujuje igipapuro?" Ndi: "Nduzuze ikihe?" Bati: "Kiriya." Ndagenda mfotoza irangamuntu, mfashe igipapuro cyo kuzuza, nyoberwa ibyo nduzuza. Ndavuga nti: "Aba bantu baransuzugura kandi ndi umukozi w'Imana." Mba ndebye umugabo nawe uje muri banki kurotira yiziye mu bye. Ndavuga: "Numva boss, ntiwanyemerera ukamfasha?" Nti: "Nibagiwe lunettes zanje." Uri kwikora. Oya, hariya i Musanze. Mu mujyi. Hanyuma umupapa arambwira ati: "Nta kibazo." Ati: "Abantu mwambara lunettes iyo mutazambaye ntabwo muba muri kureba neza." Kandi kuva naho sindambara lunettes. Ubwo yaranyujurije, aranyereka aho ndaja guhagarara, mpagara hajya kuri guichet. Ngiye kubona mbona. Batangiye guterura ibibandari bari kugerekeranya. Za bitanu. Ngira ngo ubwo ni amafaranga ya banki bari gutondeka. Arangira ati: "Mada," ati, "tuyaguye mu madolari cyane mu manyarwanda?" Ntimuyampereze mu manyarwanda. Ku mutima nti: "Iby'ibidolari sinabyiviramo, sinzi ngo amadolari asate." Ariko Yesu yagize neza, ndamushimiye. Hanyuma yampaye igipapuro ati: "Ngaho sinya." Mpfa gusinya ntanarebye ngo nangahe. Hanyuma mbona ari gukomeza gutondeka, ntabwo si uyu mugabo yampereza utwanjye, ararangiza gutondeka amafaranga yose ya banki mpagaze hano. Njye nari nzi ngo ni dukeya. Bambajije umuntu uri inyuma yanjye nti: "Niko uyu mugabo akora hano cyangwa ni umushyitsi?" Ntiko yankereje ngo ni uwa hano rwose, ubwo ari gutondeka amafaranga neza. Nagiye kubona murambwiye ati: "Mada, tuyashyize mu manyarwanda ni Ntiwayabona. 8 miliyoni." Yewe we! Nikubise hasi mera nk'umuntu urwaye igicuri. Abo turi kumwe muri banki bateze we, bati: "Umudamu arwaye igicuri." Mba ndahagurutse, bati: "Niko mada, usanzwe urwara igicuri?" Ntoya, nti: "Nuko ntamenyera abantu benshi." Amafaranga nayashize mu gitenge, nta sakoshi nayo nagendanye. Kwambuka umuhanda byarananiye. Nari ndi kubona umunyonzi, ndi munyonzi ntihava utangonga atari yanangeraho, nabona umuntu nkurikiye nta amafaranga yanjye. Amafaranga yanjye. Umva, nageze mu rugo mu gitenge. Ntangije umutware ati: "Ko watinze?" Nti: "Nari ndi kurotira none sinangaye." Nti: "Ni ibi byo." Ati: "Ibi byose ni ibyacu." Nti ati: "Ubwo biradusaba gukinga cyane." Twafashe amajerekani dushyira ku rugi, dufata amasorori dushyira ku rugi. Imbeba yari iri gutambuka, tuti: "Mwabisambo mwe, niba ari amafaranga yacu turi kuyarinda." Umugabo yari ari kureba ku mafaranga akisekesha, yahise akira nta n'ikinini anyweye. Direct. Ahita akira. Ubwo rero pasi nerekeza ku musozo aho nari nkodesheje, ubu ni iwanjye mu rugo. Imana yagize neza. Hari n'amakaro. Hari n'amakaro. Narambiwe. Imana yagiye igira neza kandi iracyakomeje kungirira neza. Ubu nawe uri landlord. Ejo bundi umupanga yaherutse kumpamagara pasi, aravuga ngo: "Mama landlord." Nyoberwa ibyo ari byo. "Mama landlord ise ni umushyitsi wabasuye." Ati: "Ni wowe." Ni mama landlord ni. Ariko ndashimira Imana igira neza. Uyu munsi byose ngo iduteza ibyago byose. Uyu ni umunsi navuga ngo ni mwiza cyane, uhagaze uri mu mashimwe. Shimira umuntu wese wagusabiye umugisha, wagusengeye, wakugaburiye ushonje. Shimira umuntu wese kandi musabire umugisha ku Mana. Ariko uwakumaze umubabaro wo guhora ku gitoto cya landlord, uyu munsi nawe ukaba uhari kandi utuje. Ntuzigere uvuna umupangayi, biragora cyane. Hari ubutumwa bwinshi cyane ushaka kuzajya mwumva nk'uko wabivuze, kandi twanahereye tubivuga, uwafunguye urubuga. Uru ni urubuga ubundi ruje ku ruhande rumwe kugira ngo hagire byinshi cyane byoroha kubivuga nk'uko wabisobanuye. Ariko nagira ngo ugire ikintu ubwira abantu bagiye kujya bakurikira Nyirapasika Vestine kuri YouTube, nk'urubuga wavuze ati: "Kugira ngo ivugabutumwa rigere henshi cyane, abantu bakeneye ubuhamya bwanjye ni benshi, sinabuhabara ngo na bariya bibashe gukunda, ariko mbihaye uyu murongo." Ni ukuvuga ngo uyu munsi nubwo utangiye, hari byinshi cyane, navuga ngo abantu bagushyigikire mu buryo kugira ngo nawe utangire wiyubake, utangire ukore. Niba waramukunze, niba wumva ushaka kugira ngo ubane nawe, umushyigikire muri no vugabutumwa atangije mu buryo bwo kugira ngo nawe agere kure, muhamagare kuri telefone ye. Ngira ngo duhe telefone yawe, mama landlord, ibintu bigende neza, n'aba ari hirya no hino babashe kugushyigikira. Ejo tubone mama landlord noneho. Icya mbere, nshimiye Imana rwose yanshoboje gukora umurimo wayo, ikomeje kunshoboza. Ndakomeza gushimira abantu bakomeje kunkurikirana mu mavugabutumwa atandukanye nagiye ntambutse ahantu hirya no hino. Nakomeje kugenda nitaba telefone, nagiye numva abantu benshi banshimira kandi bambwira ngo baranshigikiye, barankunda. Ndabashishikariza rero gukomeza gukurikirana ibi biganiro, kuko uyu murongo impamvu ndashaka kurwanira Imana yanjye ishaka, ndashaka kugira ngo ubu butumwa bugere kure, ndashaka kugira ngo nkorere Imana binyuriye kuri uyu murongo. Kandi rwose Imana ibaha umugisha. Ndabakeneye mu bitekerezo, mu zindi nkunga zitandukanye, kandi Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Bemerera ko nanjye nzakomeza kubasengera, kandi ibyo Imana izajya inshoboza nanjye nzajya mbikora. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Telefone rero. 078. 50 84 470. Amen. Amazina ni Nyirapasika. Nyirapasika Vestine. Dusurize Semajeri. Ngire ngo ni umuntu mwarwanye urugamba rukomeye cyane, kandi Imana igenda ibatabara mu ngeri zose. Nizere ntashidikanya ko aho muri hose muguwe neza. Nizere kandi ko murakomeza kubana n'uyu mubyeyi. Ngire ngo ni uburyo bwiza cyane. Ngire ngo twaraganiriye, uwamucumbikiye umugisha wamugezeho biturutse kuri icyo kintu, uwamugaburiye, uwabanye nawe bitandukanye, Imana yagiye imukorera ibikomeye cyane. Ibyo ari byo byose, nawe ugira icyo ukora uzibutsa Imana. Twumvishe kandi ko ibyo ari byo byose Imana iri kumwe namwe. Sabira umugisha abantu baradukurikiye, abo ari bo bose aho bari, kandi tubabwire ngo mukomeze kugira ibihe byiza. Mwibuke kandi kumukurikirana kuri Nyirapasika Vestine nk'uko twari turimo turabivugaho. Imana ibarinde. Amen. Amen. Mana, turagushimiye. Amen. Ukora ibiruta ibyo twebwe twashobora gukora. Ndagushimiye ko ari wowe unshoboje muri iki kiganiro. Ndagushimiye kandi ko wakomeje guha umugisha umuntu wese wakomeje gukurikirana iki kiganiro. Ukomeze unshigikire mu murimo wawe. Nsabiye umuntu wese ufite ikibazo ngo umubere igisubizo, abarusha ubaruhure, abafite intege nkeya bongerera imbaraga. Ikiruta ibindi byose, uzaduha ubugingo buhoraho. Komeza gutanga umugisha utagabanije, ineza yawe tugumeho twe twese, none n'iteka ryose. Amen. Amen. Turabakunda cyane. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.